sashiwe igihumeka nicyo dukwiriye igihe uragihumeka igihe umuntu agitera akaguru bigakunda ukazamura umwuka bitemera himbaza Imana kugira ngo iryo shimwe ry'Imana atwice yarahera izina ry'Imana rihabwa icyubahiro reka rero muri ibi birori byiza by'aba bana banyu ababyeyi b'imuyenzi mwareze bayobozi mwareze muri guhereza iki kivi kugira ngo nabo bagikomeze reka murakoze cyane nanze kubatiza ijwi kugira ngo amajwi yanyu yumvira ababyeyi banyu inshuti zanyu abarumuna banyu barabakiriye ngaho muze mugira icyo mutubwira sibyo ra ntibaze bagira icyo Fatumanya,
mukozi wacu aza dukiza satani muganga tukajagaria imbere yacu ni uzamutsinda rwose Isaya umuhanuzi agenzi birihuta vuba cyane nimuze dufate umwanya Yeah.
papa tuzazuka Yesu nagaruka Bazajara jara bada kumisi sabato nyayo Isabato nyayo nungami Yesu tuamenye Tuharimuriwe tuzabatu imugihi shabu Niyo papa tuzazuka Yesu nagaruka Sashimwe Imana ni nziza kandi ibihe byose izina ry'Imana rihabwa icyubahiro MC arakoze ku mwanya ampaye mu izina ryanjye bwite ndetse no mu izina rya groupe na amateka atari matoya twanyuzemo na amateka atari mato cyane twanyuzemo ariko ni byiza ko nyababwiraho turashima Imana kubera ko hari icyo yadukoreye mu buzima abamubona ni abasore ariko abenshi batari bafite adresse yaho babasha kuba babarizwa mu buzima bagenda bikorera bisanzwe nta muntu bibye ntayo bahutaje ariko mbabonye ngira ifuhe ry'umurimo
hariho abazaga gusenga rimwe na rimwe ariko uyu munsi wa none ndashima Imana ko nta sabato nibwe basiba twatangiye uyu murimo turi abantu bane yari Gilbert na Enoke na Gisubizo ubwo nanjye hari mu kwezi kwa cumi na kumwe muri uko kwezi haje abandi bakobwa babiri barimo Gloria n'uwitwa Grace dukomeza umurimo mu gihe gitoya haje abandi bantu icumi abahungu n'abakobwa mu kwezi kwa cumi n'abiri 2022 nibwo inama y'itorero twayisabye kuyitwa groupe barabitwemerera haleluya abangaba ndabagarukaho cyane hari abo nabwiraga mu nama y'itorero nkababwira nti uyu nawe bakitera hejuru bitewe n'imyitwarire bamuzuye cyangwa se mu buryo bamuzi abayobozi bakuru bampaye inshingano ikomeye bampaye umutongero bati aba bantu tuguhaye harimo ababatije n'abatabatije utegetswe kubabatiza umubatizo pastoro Ezekiel yabatije bwa mbere muri Yorodani yo mu Nkanika uwo munsi habatijwe abantu 16 hakurikiyeho rero abandi bantu bagiye bakomeza kuza ku buryo butandukanye turagenda tukabakaba ku mubare w'abantu 30 aba bantu 30 abakuru b'itorero bakomeje kumbwira bati uzababe hafi ubafashe uko ushoboye kose nari umuririmbyi inshingano zanjye nsa nkaho nzihagaritse gato kugira ngo mbite twagiye tugira ibihe by'amasengesho bitandukanye kugira ngo turebe ko Mwuka Muziranenge natwe yatumanukira ndetse icyo mpamya cyo nuko umwuka w'Imana ari muri twe turakomeza dukora umurimo ibisabwa turabigura mu kwezi kwa kane nibwo twakoze inama y'itorero natwe dusaba igitaramo ubwo mu nama yari yabanje natwe twe twanditse dusaba gukomeza umurimo inama y'itorero irabitwemerera mu kwezi kwa kane dusaba igitaramo cyo gushima Imana iki gitaramo rero twagisabye ku itariki barakitwemerera nta gushidikanya cyabaye Imana yacyahabwa icyubahiro korari cyangwa se groupe iyi mubona dufite ibikoresho birimo ikayi nini yandikwamo indirimbo amakaya ane mato inama n'ibindi dufite indirimbo 28 zicuranze dufite indirimbo ebyiri zidacuranze mbonereho kubereka k'uyu munsi uniforme ya groupe yakabakabye amafaranga y'amanyarwanda agera ku 343 agaciro k'indirimbo turimo dukoresha ubu ngubu zimaze gukabakaba 180 subira mu mwanya narindimo iki kintu tucyumvikanyeho neza ntabwo ari ukubatererana ahubwo ni ukugira ngo umurimo ku mpande zombi hakore impande zombi zikore iyi groupe rero yatoye abayobozi bayo bemera
nari umuyobozi umukuru haba n'umutoza haba n'umwanditsi ndetse n'abacuranzi nkaba mbasha kubamenya n'abamenyera abahuje n'injyana mba n'abashakiye ariko uyu munsi wa none ku mugaragaro iyi groupe ifite abayobozi perezida ngira ngo Dukuzumuremyi Gilbert ajyejuru vice perezida Tuyizere Ishmael sekretari wayo twandikira Gisubizo Jovanis umufasha Nzayisenga Jeannette umubitsi Ishimwe Claude Discipline na discipline yari Ntakirutimana Enoch usa na Shakira ubu ifite umubare w'abantu 31 bageze imbere yanyu bemewe n'inama y'itorero dufite abandi babiri batari babatizwa ubwo ni ukuvuga ngo iyi groupe ifite abantu 32 barimo bashima Imana izina ry'Imana rihabwa icyubahiro bayobozi rero nagira ngo ijambo ryacu ry'uyu munsi kwari ukubamurikira groupe mwandagije mu gihe cy'amezi 9 nshima Imana ko nta n'umwe natakaje Imana yacu ihabwa icyubahiro yakoze cyane mwamuhaye amena ibyibushye urakoze kadushimire twahirwa murimo utoroshye ariko n'ubundi uracyari ku rugamba mwese wagize ngo ujugunyiye agapira abashinzwe amakorali ku itorero katwumva huko uyu muyobozi mushya nawe ingamba afite ese uyu murimo urumva uzawushitsa hehe intego ufite ese ni iyihe muri uyu murimo cyangwa se aba bantu 31 ndetse harimo abandi babiri barimo kwiga mu kazaba 33 niba ntibeshye mu mibare ya gisaza urumva nk'umusare cyangwa se umutambyi ugiye kubanza kujya imbere yabo kugira ngo bagukurikire urumva uyu murimo uroroshye ese urumva uzawushyikana hehe reka tuguhe umwanya